bakurikirane bakurikirane uko twavuze Imana ho mugisha yemwe haleluya bana bana bari kugenda bafashwa mugenda mwitotomba magino pfobe ntacyo bitwaye kunzuzwa abashyigikiye Imana mutera haleluya mwese ne kabiri gatatu ongera miyindi kinyamiya gatatu runda miya kane imba miya gatanu irukana karande muya gatandatu hamagara amavuta muya karindwi amina kubera ko hano hantu ndi si kure y'Imana ariko abantu bamwe basa n'abandi kure ndahamagara abagaragizi bari mu mavuta barimo umugore wanjye mama music yaje ndahamagara perezida tasiye kimanuka yaje nkunda Yesu Jaremi hamanuke abandi nka batatu kugira ngo kubwubabare bw'abantu bukabije barashaka kubyina bafite ububabare bukabije yageze mu umwe hariya ruguru hamanukamo nk'abandi nka bangahe ntacyo bitwaye tugiye kuri ibi ndirimbo yitwa izabisiribanga hanyuma mumfashe iyi telefone kuko hari ukuntu umuntu ashobora kubyina isogisiri gacikira mu nkweto mfasha nawe yinjiye haleluya haleluya reka turirimbire Imana mu izina rya Yesu Uwiteka ari mu ruhande rwacu
Biryo wiziritse